Ufitiye icyizere Rwanda, ufite ejo hazaza heza. Intebe y'imiyoborere. Komeza ukataza utera imbere. Ikiganiro cya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Mwiriwe neza abakunzi b'ikiganiro Intebe y'Imiyoborere cya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu MINALOC. Jyewe ugiye kubagezaho icy'uyu munsi nitwa Kamanzi Venuste. Uyu munsi tugiye kuganira ku myiteguro y'amatora. Hirya no hino mudukurikiye muri, nizere ko imyiteguro y'amatora ikomeje kugenda neza kandi muyigeze kure. Twasuye umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, tuganira n'abaturage baho, batubwira uko biteguye amatora ndetse n'icyo biteze kubo bazatora. Reka dutangire tuganira n'umuyobozi w'umudugudu. Umuyobozi w'umudugudu niwe muyobozi wa mbere wegereye abaturage mu buryo bw'imiyoborere y'igihugu cyacu. Uratangira utwibwira, unatubwire aho uyobora, hanyuma utubwire n'uko mu by'ukuri mwiteguye amatora ari mu minsi mike cyane iri imbere. Murakoze cyane, nitwa Habiyaremye Noel, ni umuyobozi w'umudugudu wa Gasagara mu kagari ka Kanzenze, umurenge wa Ntarama. Twiteguye amatora, uburyo tuyiteguye, tumaze iminsi tuganira n'abaturage, yaba mu nteko z'abaturage, tubaha umurongo ngenderwaho w'ukuntu tuzatora n'ukuntu mu byumba hazaba hubakitse. Twateguye neza mu byumba by'amatora, tuhakora na buryo ki tuzaba dufite dekorasiyo. Noneho mu ruhande rw'abatora tuzatora ibyiciro bibiri bitandukanye kandi bitorwa umunsi umwe. Hari amatora azatorwa mu mwanya wa Perezida wa Repubulika, hakaba n'amatora tuzahita dutora muri uwo mwanya n'abadepite. Hari uruhande rumwe umuturage azagenda ahure n'ushinzwe kureba niba uwo muntu ari kuri lisiti y'itora, hanyuma namara kugerayo bamaze kubona ko ari kuri lisiti y'itora, yinjire agere ku mwanya wa mbere wo gutora. Hanyuma iyo sanduku ya mbere tuzatoreramo, tuzayitoreramo Perezida wa Repubulika. Hanyuma niturangiza gutora, urangije gutora azinga urupapuro arushyire mu isanduku yabigenewe, namara kuruzinga ave kuri wa mwanya atoremo Perezida wa Repubulika, ajye ku rundi ruhande ruri mu isanduku itorerwamo abadepite. Mu badepite ahitemo umudepite ashaka gutora, namara gutora azinga urupapuro, namara kuzinga urupapuro ahite arushyira mu isanduku yagenewe umwanya w'abadepite. Hanyuma abasoje gutora agende ashyirweho ikimenyetso kimwemeza ko arangije gutora, hanyuma asohoke atahe. Ndumva inzira y'itora uyifite neza mu mutwe, ariko se uyifite nk'umuyobozi, abaturage bo mwarayibasobanuriye, bimaze igihe kingana iki mubasobanurira, mubasobanurira mute? Yego haracyari n'iminsi, ariko muri gukora iki kugira ngo iyi myiteguro abaturage babe bazi uko bazatora, ariko kandi banagire uruhare mu kurimbisha no gutegura hariya amatora azabera? Murakoze cyane. Ni kenshi mu nteko z'abaturage twagiye tubwira abaturage ukuntu tuzatora, ariko tubabwira ko umuturage azatora ariko akajya gutora akeye, ari wa muntu ugenda asa neza. Benshi biyemeje ko bazagenda, bamwe bakenyeye, abafite amakote bambaye amakote. Hanyuma ubwo mbere yo gutora tuzaba twateguye icyumba cy'itora, hazabaho umuganda. Twiyemeje ko kubera ko tuzatora ari ku wa mbere, ku wa gatanu wa mbere y'icyo cyumweru cyo gutora, tuzajya gutegura ibyumba by'amatora, tuhakora amasuku, tunataka ibyumba by'amatora. Muri buri mudugudu uzaba ufite uko wateguye icyumba cyawo. Abaturage bariteguye se? Abaturage banjye bariteguye, kandi tumaze no gutegura aho tuzatorera neza, tumaze kuhataka neza. Bavuga ko inkoko ariyo ngoma, ahubwo bakatubwira ko amatariki arimo abatindira. Ubwitabire buzaba 100%. Buzaba 100%. Twihaye gahunda y'uko nibura saa 6 z'amanywa tuzaba dusoje gutora nk'umudugudu wacu wa Gasagara. Abayobozi b'imidugudu nibo bantu. b'inzego zegereye abaturage cyane. Niyo mpamvu umuyobozi w'umudugudu wegeranye n'abaturage, uhorana n'abaturage, wiranwa n'abaturage, icyo gihe agomba kugira uruhare muri aya matora, cyane ko buri muturage uri kuri lisiti y'itora agomba gutora. Niyo mpamvu umudugudu ufite inshingano zo kumenya ngo abaturage nyoboye bose batoye, hanyuma bizagirwamo uruhare n'umuyobozi w'umudugudu. Nk'uko komite zubakitse, ni komite y'abantu 5, buri wese afite uruhare. Twihaye ingamba ko buri wese azajya agera ku muturage, ndetse abayobozi b'imidugudu icyo dusabwa ni ugutora nyuma ahubwo y'abaturage, kugira ngo tumenye ngo ese ko tutoye nyuma abaturage bose dutoye ari uko barangije gutora. Bivuze ngo ntabwo twebwe tugomba kuzinduka, n'uzazinduka yemerewe guhita ava aho yatoreye agahita asubira mu mudugudu kureba ko abaturage yasize bose baje gutora. Hanyuma ubwo nguko uko tugomba gutegura aya matora. Ubwo uranyibukije mu midugudu haba harimo abanyantege nke, abantu bafite ubumuga, kugenda bitorohera, bo murimo murabateganyiriza iki? Urakoze cyane. Hari abafite ubumuga, abageze mu zabukuru, n'abageze mu zabukuru batabasha gutora. Twateguye buryo ki batabasha kugera ku itora, ku biro by'itora. Twateguye ukuntu bazagenda. Abatabona twateguye n'abantu bazabatorera ariko batagejeje ku myaka yo gutora, ku buryo azagenda akamubwira ati ntorera kuri kanaka, akamutorera kuri kanaka, kubera ko uwo mukandida ari we umuri ku mutima, uwo muntu udafite imyaka yo gutora akaba ari we umutorera. Niko twateguye. Umusaza n'umukecuru utari koroherwa no kugenda bizagenda gute? Umusaza n'umukecuru utari koroherwa no kugenda cyangwa afite ubumuga, abafite ubumuga twateguye ko tuzazana utumoto, hanyuma ako kamoto tukakamuterekaho, keretse utabasha kwicara kuri moto niwe ubwo ngubwo uzacikanwa no gutora. Ariko umuntu ufite uburyo bwo gutora yakwicara kuri moto bigakunda, kuko abantu bafite ubumuga butandukanye, ariko uzabasha kugenda kuri moto azagenda atore kandi yongera agaruke neza yamuti mu rugo amahoro. Murakoze cyane ku kiganiro cyiza uduhaye. Murakoze cyane. Reka noneho tuganire n'abaturage batubwire uko amatora mu by'ukuri nabo bayiteguye. Uratangira aho twibwira, utubwire n'aho utuye. Murakoze, nitwa Bayisenge Claudette. Amatora natwe turayiteguye nk'abaturage. Utuye muri mudugudu? Mudugudu wa Nganwa. Muri umurenge wa Ntarama nyine. Umurenge wa Ntarama. Amatora rero turayiteguye cyane. Njye n'ubwa mbere ngiye gutora, ni ibindi bindi, ni ibirori nyine nabyumvaga gutyo gusa, ariko ntabwo nari nagatora. Ariko ku ruhande rwanjye ndabyiteguye, ni ukuzinduka kugenda dukeye. Uracyari muto, uranavuga uti ni ubwa mbere. Ni ubwa mbere. Hari imvugo abatoya bajya bakoresha ivuga ngo twarashyushye. Ni umuriro nyine. Si wowe uzarota umunsi ugenda? Ni ukuzinduka tukagenda dusa neza. Murimo muraganirizwa se uko muzatora? Baragiye batuganiriza uko twagiye dukora inteko z'abaturage ba mudugudu, bagiye batuganiriza tubwira ko kugenda ari ugusa neza, kandi twanza tugasa neza mu rugo, aho tuvuye hakaba hasa neza, imihanda ahantu hose hasa neza, natwe dusa neza. Kandi batubwira ko no kugenda tugomba kugenda nyine twambaye, nta shyaka ugomba ugenda, nta mwenda w'ishyaka ugomba kugenda wambaye. Ukagenda nyine ugiye gutora ariko usa neza. Ikintu nshaka muri perezida nzatora rero ni byinshi, ariko byinshi byagiye binakorwa. Njyewe nshaka ku giti cyanjye nshaka byinshi byarakozwe, ariko hari n'ibindi bigitegerejwe gukorwa, kandi nabyo nzi ko azabikora uwanjye. Murakoze cyane. Mbere yuko dusoza kuganira, ni iki wabwira abaturage? Kuko nubwo hariho kugira uruhare mu gutegura ibi byumba by'amatora biri, ariko dushaka ko abantu bazanitabira bakaza ari benshi, bakagira, kuko n'uburenganzira bukaba n'inshingano kwitabira gutora. Niki nuwe butumwa aho abaturage cyane cyane bagiye gutora bwa mbere nkawe? Abaturage rero ikintu nababwira cyane cyane urubyiruko nkanjye bagiye gutora bwa mbere, ikintu cya mbere nyine ni ukuzinduka, nicyo nababwira. Kandi bagende bakeye, Bari smart biteguye, kandi ikindi ibintu birinda amagambo. Amagambo ni mabi bayirinde, ubundi ugende ku giti cyawe wumva ko umukandida wawe ugiye gutora uzakugirira akamaro, wumva nyine ari ukuri ku mutima. Udatoye waba uhonze. Waba wahiye. Urakoze cyane. Urakoze namwe. Okay, reka namwe tubahe ikaze mu kiganiro, murabanza mutwibwire. Nitwa Bayintege Foromina, nkaba ntuye mu kagari ka Kanzenze, mudugudu wa Kabeza. Hano mu murenge wa Ntarama. Wowe utuye? Nitwa Batamuriza Dativa, ntuye akagari ka Kanzenze, mudugudu ni Cyeru, isibo yacu ni Inkumburwa. Reka utangire utubwira mwebwe amatora muyiteguye muti? Amatora tuyiteguye neza, n'imikenyero twarayihanaguye, ingori rwose ziraho, twiteguye gutora umubyeyi wacu yatugiriye neza, abana ntitukibarwaza bwake, ntawe ukigira amavunja, mbese ari ku mutima wacu mbega. Umugenzi wawe aravuze ati umukenyero n'urugori twabikozeho, wagira ngo n'ubukwe. N'ubukwe tugomba kumutora umukandida wacu. Twajya mutubwire mu by'ukuri aho mutuye amatora muyiteguye mute? Se mwasobanuriwe inzira z'itora uko bizagenda? Mwese mwiteguye kugira uruhare mu kurimbisha no kuryoshya ibyumba by'itora muzatoreramo? Mutubwire uko iwanyu nyine mwiteguye. Natwe turiteguye, aho tuzatorera hagomba kuba hakeye, kandi natwe tukagenda dukeye, ubundi tugatora umukandida wacu twishimiye. Ese nubwo ntagiye kurobanura ku bakandida, ni nka perezida uzatora cyangwa abadepite uzatora, nicyo ubitezeho nko mu myaka 5 iri imbere? Bitezeho iterambere iryo twagezeho turarireba, ariko imbere hari n'irindi terambere twiteze. Niko icyo kibazo mbajije mugenzi wawe nawe nicyo nkubaza, perezida uzatora ndetse n'abadepite uzatora nicyo ubitezeho byibura mu myaka 5 iri imbere? Mbatezeho byinshi, n'ubu kuba mpagaze niwe, no kuba nambara ngacya niwe, yaratworohereje. Nta munyarwanda utakibasha gushyikira ku gitenge, kandi mbere nta wambaraga. Ubwo rero ibyo muteze imbere nibyo byinshi cyane, igihe cyose azahorana yuzuye, ntazigere acagata, azahora azamuka, Imana imukomereze amaboko. Dusoza nicyo wabwira abadamu bagenzi ba hirya no hino mu gihugu nabo barimo kwitegura aya matora? Abadamu bagenzi banjye nabashishikariza kugorora umukenyero, tugatega ingori ndetse tukaberwa, tugategura ubukwe bwacu pe. Umugeni ararimbishwa, tuzamurimbisha, tumuri inyuma n'impundu nyinshi n'amashyi. Murakoze cyane. Nawe wagira ubutumwa uha abadamu bagenzi bawe? Abadamu bagenzi banjye barimbire ubukwe ryo kumutora dukeye twishimye. Urakoze cyane. Urabanza utwibwire, tubwire naho utuye. Yego, amazina nitwa Nibikura Fidele, ntuye mu murenge wa Ntarama, akagari ka Kanzenze, umudugudu wa Kabaha. Ku birebana n'amatora nk'uko mwarimu bimbajije, ndi umunyarwanda kandi nkunda umuyobozi wacu w'igihugu, niteguye rero kongera kumuhereza ijwi ryanjye nk'umunyarwanda. Mu mudugudu aho ntuye imyiteguro imeze neza, kuko ntawe nari numva avuga ko amatora atayiteguye. Muri rusange abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Kabaha, amatora tuyiteguye neza, isaha niyo n'umunsi nibyo bitinze kugera. Murakoze cyane. Namwe murakoze. Bakunzi b'ikiganiro intebe y'imiyoborere cya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, tugeze ku musozo w'uyu munsi. Kuba tutatangiranye ikiganiro, mushobora kongera kugikurikira ku rukuta rwa MINALOC kuri YouTube. Ukeneye kuduha ibitekerezo kuri iki kiganiro ndetse no ku zindi gahunda n'ibikorwa bya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, email yacu ni info@minaloc.gov.rw. Ushobora no kuduhamagara ku murongo wa telefone utishyurwa 53 53, cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu. Ngiye wakibagezagaho nitwa Kamanzi Venuste. Naho ubutaha. Gira wigire kuko ubufasha butazahoraho.